Iyo turapfuye, gusa umuntu araza kugusura kweri ko turi abavandimwe. Ni umuntu uje kunsura, ni inzu ije kunsura. Ntabwo ari inda, none si bwo tuzanywe n'inda mwana. Amaji ngewe narihaye, ntabwo nigeze mpakwa kubera inda ngewe. Sa ni nkuko twirire, nangwa se niba utayishaka dutaye. Baci wajya uba mufite umuntu w'umugabo. Amafaranga mwana. Amafaranga agenda guteza. Igifaransa nshobora ari ngubaje mu gifaransa kuvuga ngo ameze neza ni gute? Ameze neza. Ameze En neza. français il est Ameze neza. Il est Ana furaha. Eh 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 eh. Ana furaha. Anafuraha. Abonetse ngaho twagiye tuganira. Ageze gukoresha akazi. None urarya gututa. Ibyo none se? Oya, tujye twumvikana. Inkoko zirya ibigori kandi ibigori. Nawe urayishaka. Irigisa n'iryinyo. Isake. Ngo iryo gingo rirya isake. Isake ntabwo iteye. Isake ngo yirite ngo Cyangwa aya ni amarozi yawe. Oya. Hano harimo ngo n'inkoko z'intinganyi, harimo Zitingana? amasake rwose Isake y'ininga. ikarongora. Oya, ngo ahubwo. Ikibazo yakamwana azi kubaga, yabaze uducurama, abaga ibyondi. Nzovu nigeze mbaga agacurama ngewe. Nyine. Alright, reka Ndabona na za nkweto ze ziri hanze sha, dore za butisi ze akorana mu murima ngiziriya. Aze kuki? Urabona ko ariyo ariko. Ariko yagana n'ubu ntabwo Dukomange se? ntabwo ajya yemera, Dukomange. ntabwo ajya yemera ko Oya, ibyo ntabwo bihari, urumva icyo gipfunsi icyo The Black. Ndakomanga gisirikare bana. Gisirikare. Ndakomanga gikomanga. Gusa urutaye imbere. Mfashe n'imikoro nkwereke ukuntu narasaga mashini gani. Birakaze none ko wagira ngo ni ingoma se. Nahageze bana. Nguyu sariyo. Yahageze. Arega bari hirya ku rudakomanze igisirikare. Eh? Ibiki? Gusa umuntu araza kugusura kweri ko turi abavandimwe. Ni umuntu uje kunsura, ni inzu ije kunsura. Ntabwo ari inda, none si bwo tuzanywe n'inda mwana. Yaka. Nzovu urata nari ngukumbuye. None ngukumbuye. Yari arwaye. Yaka. Eh? Yaka. Reka rero tugiye kuganira nk'abantu b'inshuti. Y'imfura ahubwo. Yego. Ariko Muha agasopo banondora umwana yaramaze iminsi arwaye. Uretse ibyo bintu bya kamera byanyu. Oya amagi, twebwe twari turi kumwe na Yakamwana. Nanda ibi bintu birimo inda. Twari turi kumwe na Yakamwana atubwira ko Ntukabwira abana b'abantu babaga Wagira ngo uri muri ngo nzanywe gereza. n'inda mwana. Wagira ngo arafunze. None se nzanywe n'inda? Ngewe nzanye umuvandimwe uduhaga kuko tugatamire mwana. Agakoko. Tukarya. Agore. Nushaka uduhe inyarwanda, ntuduhe ku nzungu nangwa inkongoma cyangwa Manipure rero inganda. Reka nkubwire. Kugira ngo mwinjiremo hano mugomba kubanza muzazirya muzimare nge n'ururya. Gusa Ibyo bi inkoko ufite zigeze muri magana angahe wondoye umuvandimwe agatamiraho kamwe? Amagi buranga. None se wowe ujemo gute? Aretse umuntu agatambuka wangu, hari ikibazo se? Tuzimare tubaye agaca. Agaca ko ariko karya cyane. Waduhaye agakoko. Ase ko bajya bavuga ngo gace nanone ngo Waduhaye agakoko tukagatamira ko. Kaba kari inkoko nyinshi. Eh? Urumva navumbuye umuvuno rero. Manipu. Nuko wenda yari amaze iminsi mu bintu by'uburwayi. Rwose. Nta muntu uzongera kurya hano atakoze utuzi tugiye dutandukanye. Wakubura, wavoma amazi, wakoza ibyombo. Waheha amatotoro. Ntabwo najya kubaga jamais. Amatotoro yitwa ifumbire. Umva buriya. Okay. Bararya ari uko bakoze. None Amaji ngewe narihaye, ntabwo nigeze mpakwa kubera inda ngewe. Sa ni nkuko twirire, nangwa se niba utayishaka dutaye. Baci wajya uba mufite umuntu w'umugabo. amafaranga mwana. Amafaranga agenda guteza. Yo kugura inkoko se. None se muje kurya Nk'umusitari. Nari natera igi kuva navuka. Abantu b'abasitari nkatwe ngo ugiye kudukoresha hano Sawa, ngo nta kibazo. tujye kubagara. Reka nzane urufunguzo. Wajya uba abasitari. Yewe, dufungurire twirire inkoko bana. Badufungure mwana, uduhaga kuko dutamire. Cyakura. Icyakora sha. Afite inkoko hano ushanzwe. Utangiye kurya inkoko ufite imyaka ingahe? Kera. Urabona njye sindi uw'aka kanya. Umaze kabiri. Manase n'ujya uvuga ngo umaze kabiri. Urabona njyewe inkoko natangiye kwirya igura amafaranga 400. Uriya muntu ari kunywa akaji ka 400. Kateresa naka. 400 naho ubu zigeze mu 12,000 bingahe. Nakagwa kabitoki. Kariya kagwa. Ariko urabona ko ameze neza kabisa. Urabona ko atiyizihiwe buriya. Igiye kumera neza. Mu gifaransa nshobora ari ngubaje mu gifaransa kuvuga ngo ameze neza ni gute? Ameze Neza. Ameze En neza. français, il est Ameze neza. Il est Ana furaha. Ana furaha. Anafuraha. Icyo ni igiswahili. We. Turapfuye ntahe. Se noneho Si wa mugore. Uru ni rwa rufunguzo se? Uru ni rwa rufunguzo? None se amaji sha, ibi nibyo kwera, ibi ni ibintu kwera. Sha amaji, ugiye kuturisha imbwa mwa. Seyaka. Ibi ni Kamata. Ubu jamaa. Sha, uri kureba sha. Ebashya se. Cyangwa iyi ni za zindi zimokera mu bipangu. Ayiwe. Yamaye none se amaji, uru ni rwo rufunguzo uzanye? Maze ari ubururu bwinjiremo aho ngaho. Urwo rufunguzo nta n'ubwenge rufite. Sha amaji, ugiye kundisha imbwa mwana, urwo ni rwo rufunguzo uzanye mwana? Have se kandi. Taga. Amagi, fungura twinjiremo, nimba twinjiramo nta kibazo. Oya, have, nzovu urapfuye mwana. Sha nzovu ko ntabwo rufata urukomeza. Fungurire, dufungurire. Amagi koko. Umva. Uru ni rwo rufunguzo, niyo nkoko nk'iyi. Oya se. Cyakora ni rya tungo ryo ry'iwabo wa yaka we yarivunye. Tujyemo nzovu, si ubona umuryango ufunguye. Nzovu winjire. Reka kugira ngo winjire. Banza winjire. Banza uyijyane. Oya, banza winjire. Tugende bwana, kameramani niyinjire. Nijyana ku imbwa. Kameramani nabanze yinjiremo. Sha mbabare, ntuyirekure mwana. Wamubonye nzovu? Wamubonye yaka? Urufunguzo ni Ave, ave se. Ako yegereze nzovu, yegereze Oya, nzovu. ataragushukara. Yiguhereze. Ataragushukara. Imeze nk'aho igiye imbwa ku kibuga cy'indege. Ubwo rero reka mbanze njyane iri tungo twishyura. Sha ndakubwiye igukaciye sha. Ariko iyi mbwa. Wabona inyuze hariya hepfo ikadusanga iyo turapfuye. Ariko ishobora kuba itanaryana. Ngwino. Aya. Nzovuze ko nta n'ubwo bamugira mwebwe mwa bwaki bwaje sha. Izi nkoko za magi zisigaye ziteye ikibazo. Amaji oya rwose, niba Nzovu, nzovu urariwe. Sha, wayizirika mwana. Mwana, yijyana inyuma, ijyana inyuma bana. Amaji sha, yizirike kabisa. Sha, urantinya imbwa mu buzima. Nzovuze ko nta n'ubwo bugira. Shashyira iyo mbwa yawe mu gipangu, niba ari inkoko yawe uyirekere ku mwana utandishe. Yaba n'indi turi inyuma y'urugi ntiba yamutse. Ariko si wa muga buriya rero, iriya mbwa niyo ngome buriya, ni uko mutazi imbwa. Uzi ko hari igihe utambuka muri karitsiye nijoro, imbwa ikakunyemerera ikaza buhoro inyuma yawe itanamoka, igahita ikurya hano imbwa hano ahangaha ikaruma kino ebana igashikura ihita ikomeza. Bayita ibwana cyambere. Oya, hano imbwana hano bayita, hano bayita ngo iki? Yari yikubise ahare, yari yikubise. Ariko iriya mbwa ni ingome kutajya imoka mwana. Ariko Nangwa n'izindi ya ziramuka. yindi nzi ntoya gatoya cyane. Imwe waje ari ntoya. Yitwa ngo Ari iki i se? Kanombe. Yitwa Simba. Subscribe for more video, like, share, and comments. Be blessed.